agaciro bamushyira ku ruhande ariko Imana iri mu ijuru irabyitegereza ikomeza kugenda ibagirira imbabazi. Amen. Nagira ngo muri iri joro kubw'iryo jambo mwongere muri agaciro mushyire Kristo imbere. Haleluya. Umushinga wose ugiye gushoramo ushyira Kristo imbere. Amen. Haleluya. Reka nanyembutse kuri business ugiye gukora business ubundi ugiye kwiga ibintu bya business navuga ko igishoro ari cyo cya mbere. Ahubwo muri business ukuntu wateguye business ubwenge bwa business yawe ibyo byonyine bifite ufite business ko mu buri no mu muhanga ko business ushaka kuyizanira umukire nk'uyu abamara kuyimubwira batabatereka ikibazo reka nzane icya kabiri cy'amafaranga akenewe ibyo bintu bigahita bikunda. Amen. Yesu nashimwe. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Yesu niwe nzira. Amen. Haleluya. Amen. Nimwiringire iby'isi mukanya Imana yavuze ngo mbese aka kanya Imana ivuze mureke ndibutse ntabwo tuzi umunsi cyangwa igihe azaza yavuze ko azaza nk'umujura nta mukanya yaza n'ejo bundi yaza. Haleluya. Mu matora yaza igihe runaka yaza ariko mureke mbabwire irindi jambo ry'ubwenge. Haleluya. Yohana yarahanuye aravuga ngo dore ngiyi imperuka iraje dore ngiyi impanda iraje dore ngiyi uko bimeze. Yesaya yarabihanuye. Haleluya. Utarabivuga. Haleluya. Abahanuzi benshi bana bo mu bande nta muntu utarigeze uvuga ku impera y'ibyisi. Amen. Nta muntu utarigeze uvuga ku manda. Haleluya. Sijya ko bajya bavuga mu migani n'iki ariko nta muntu utarabivuze nta muntu utarabihanuye. Haleluya. Na Petero ubwe nawe yarabivuze ariko mureke mbabwira akantu k'ubwenge umuntu wese wahanuye imana yaje kubwiwe yaje ku giti cye. None se bagendeye igihe kimwe uwo bacuritse baterekanye n'imbambe nk'umwami wanjye ahubwo mucurike icyo gihe cyo cyari cyo kimanda ye. Haleluya. Muri iki gitondo Imana ishobora kuvuga ku giti cy'umuntu kubwe. Haleluya. Ariko mwibutsa ko n'igihe cy'imanda y'abantu bose nacyo kizagera. Haleluya. Kandi mu bintu Imana ihora imbwira ko igihe kimwe kandi kitari kera itora rigiye kuva mu isi kandi nibiva mu isi ibyaha bizabishyira abantu. Impamvu ibyaha bigenda biryohera abantu umuntu agasambana akumva biraryoshye umuntu agahemukira mugenzi we akumva biraryoshye kubera umuhimu kandi ari mu rusengero akumva biraryoshye ni ukubera ko itorero cyari mu isi amasengesho dusenga nibwo rumuri nibwo buryohe nizo mbaraga nyine. Haleluya. ariko uzi Kristo yaje. Haleluya. akajyana itorero ryiwe ibyaha bizabihira abantu bafite none turabikoze iki bizabihira. Amen. Yesu nashimwe. Mana none katubara iminota sibyo katubara iminota Mana mbabarire ako nanjye bandiye babanyemereye ngo isahana none bose bambwira ngo iminota ingahe. Amen. Yesu nashimwe. Kandi Yesu umuntu wabenkoze aranze twarabaye twarabaye igihe kinini ngiye buriya hagema igihe kinini mu njyamo ariko igihe cyenge kimara nivugira iki bugacya nkagita njya mu kazi ariko mu by'ukuri nanjye kubasuhuza. Amen. Yesu nashimwe. Amen. Ngaho nyemera dusenge byonyine. Amen. Igihe kimwe nzongera mbisenge mwashyigikire twongeye tugaruke tubane ku ijambo ry'Imana neza. Amen. Niba hari ikintu ngiye gukunda muri itorero muri mwese. Amen. Mukunda ijambo ry'Imana ibyo gusa kandi niba hari ikintu nubatswe ijambo ry'Imana. Amen. Ndabeshya ijambo ry'Imana nibyo buzima bwanjye. Haleluya. Yesu nashimwe. Sinzi umuntu ngiye kwigana avuze ngo nzapfa nyiyiringiye. Amen. Yesu nashimwe. Kadusome ibyanditswe byera tubisengeremo hanyuma tumara kubisengeramo dusoza iteraniro mu kanya tugiye muri business. Amen. Turebe imigisha y'Imana itanga. Reka nta kibazo twisomereye mu gitabo cya Yosuwa ibice 14 sibyo.
Katwisomere ku murongo wa 11. Amen. Amina. Haleluya. Amen. Dusome ku murongo wa 11. Dusomeho ku murongo wa 12. Sibyo? Haleluya. Amen. Haleluya. Amina. Muri tano abantu bavuganye n'Imana. Yego. Dusomere ijambo turifitiye ubuhuzu. Ijambo ry'Imana ryanditswe ngo ubu ndacyafite imbaraga nk'uko nari nzifite urya munsi Mose yanyoherejeho. Uko imbaraga zanjye zameraga ku rugamba ntabara ngatabaruka na n'ubu niko zikiri. None umusozi Uwiteka yavuze urya munsi, icyo gihe wumvaga ko abanaki bari bahari kandi ko hariho imidugudu minini igoswe n'inkike z'amabuye. None ahari aho Uwiteka azaba ari kumwe nanjye mbirukane nk'uko Uwiteka yavuze. Amen. Ese ashimwe. Amen. Amen. Yesu nashimwe. Aya ni amagambo ya Kalebu. Amen. Haleluya. Heri jambo rya nditindeho cyane ko kaza gushuduka bukeye. Amen. Reka dusome ijambo njya nkunda cyane ry'ubutumwa bwoherejwe umugabo wari murasenga witwa Daniyeli. Dusome mu bice bya 10. Sibyo? Nitumara kubisoma nibyo turi gusengeremo. Imana ishimwe. Amen. Daniyeli ibice bya 10. Daniyeli ibice bya 10 umurongo wa 10 haravuga ngo haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Umuntu usenga hari igihe kigera akagira imbaraga z'umubiri. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Ndi kuvuga abantu biri mu masengesho basenga murabyumva. Amen. Amen. Nanjye iyo mvuye mu mwuka nyine kuko kuba mu mwuka iyo mvuye ku gice cy'umwuka nkaza mu bihogati nkanasinzira. Amen. Ndi mu masengesho mitacika intege umwango usenga we bibasa ko umwuka wera azakankuraho nyine. Amen. Rero umuntu uri mu mwuka agiye kigera akajya hasi pe. Amen. Agacika intege ariko mu mbaraga z'umwuka. Haleluya. Ahari. Amen. Rero ijambo ubutumwa bwoherejwe uyu mugabo ariko ari mu mbaraga z'umwuka wera. Amen. Daniyeli yoherejwe rino jambo ariko ari mu mbaraga z'umwuka wera. Birigaragaza ko yari ahantu hari ubukonje kandi ari wenyine. Amen. Amen. Isashimwe. Amen. Kandi ari wenyine arimo arasenga. Uyu mugabo Daniyeli yatangiye gusenga aya masengesho agira ngo abose ibyiwe. Amen. Ariko ngo arimo arasenga ngo Imana ku munsi wa gatatu iramwumva. Yesu nashimwe. Imaze kumwumva iramusubiza ariko imushubije ibisubizo bye ntibyamugeraho. Amen. Ntibyagera gute? Ariko ngo Daniyeli ntiyacika intege zo gukomeza gusenga. Amen. Akomeza gusenga. Yarakomeje gusenga ku murongo wa 10 niho marayika yaje ubwe muri nyandiko atanyango nuko haza ukuboko kunkoraho kurambyutsa kurapfukamisha amavi n'ibiganza. Haleluya. Arambwira ati yewe Daniyeli mugabo ukundwa cyane umva amagambo ngiye kukubwira. First haguruka weme kuko uyu munsi ngutumweho. Amaze kumbwira iryo jambo ndahaguruka mpaguruka ntengurwa. Ahera karambwira ati witinya Daniyeli uguhereye ku munsi watangiriye gushishikarira gusobanukirwa no kwicisha bugufi imbere y'Imana yawe amagambo yawe yarumviswe kandi niyanzanye. Amen. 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 Iri ni ijambo ry'umuntu uhora ku gicaniro. Haleluya. Mana turi mu ntege z'umubiri. Mana idufashe dusenge dutahe. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Iryo ni ijambo ry'Imana.
iminota yanjye yashize ariko ndasaba ho gakeya kugira ngo dusengere nta kibazo. Haleluya. Yesu nashimwe. Buriya mu bintu bya mbere nigishijwe gukoresha umwanya wanjye neza. Amen. Cyane imbere y'Imana. Haleluya. Rero twasomye ijambo muri Yosuwa rivuga kuri Yosuwa na Kalebu. Amen. Ndetse ubwo rivuga cyane haleluya ku Bisiraheli bose muri famiye kuko murazi ko Mose haleluya Mose ni Mose. Amen. Mose yari mukuru uyoboye ubwoko bw'Imana. Amen. Ariko akaba ari kumwe na Yosuwa. Uyu rero Kalebu we yajemo ari mu bantu bari mu gihugu cyaho babaga barakoronejwe cyaho babaga barahakubitiwe. Arabati ntabwo mwagenda mwenyine nanjye ngomba kugendana namwe nkabana namwe. Haleluya. Yesu nashimwe. Amen. Ajya mu kugira ishyaka ryiza mu mirimo yose y'Imana. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Kugira ishyaka ryiza mu mirimo yose y'Imana. Amen. Uyu mugabo rero Kalebu yagize ishyaka ryiza agenda n'ubwoko bw'Imana bahura n'abakuba barayasangira agenda muri rya jambo Yohana yavuze aravuga ngo rero bene data ngo ndabandikiye mwebwe bene data dusanye ibibabaro no kwihangana. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Kalebu rero ngagendana nabo ngariko bagendanye baraba batiro ba mugabo we nta nubwo mu muryango n'umwe kuko imiryango ya Isirayeli ari 12 ariko nta n'umurimo. Amen. Ngo baramufata ngo bamushyira mu muryango wa Yuda abarirwamo. Yesu nashimwe. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Mutani nzabwiriza ari kare basi. Amen. Haleluya. Rero ngo baramufata bamubarira mu muryango w'Abisirayeli ariko mu muryango wa Yuda. Haleluya. Ngo rero Kalebu akomeza kugendana neza n'Imana ku buryo bavuze bati none aho bageze ngo baravuga bati dukwiye kujya gutatira igihugu tugiye kubamo tukabanda tukamenya amakuru yacu hanyuma tukakinjiramo ariko twari dufite amakuru yacu tukamenya uko turwana uru rugamba. Yesu nashimwe. Haleluya. Haleluya. Ngo rero ngo mu bantu batoranyijwe ngo na Kalebu bamutora barabati ntabwo ari mu bacu nubwo twakubariye bo ntabwo wari mu bacu ntabwo wari kugirirwa neza n'Imana. Haleluya. Amen. Bijya mu muracyumvise urabona hari umuntu wo gufatwa ukazanwa mu mahanga uje kujya kwikwaca ubwizanye kuritekerezeho itekerezeho usibye Imana bazatereka nayo mubarire mu bantu bakwiye kwa diaspora ntareka ngushyira mu muryango w'Abayuda. Yesu nashimwe. Nawe wenda urye ku mbuto z'igihugu umenye uko amahanga ameze. Reka nkwinjize muri Zambia. Amena. Urebye witegereje ubundi haleluya witegereje inyuma yawe muri Dawidi wangatibutse ngo yibutse iminsi ya kera ngayiramburira iki amaboko. Haleluya. Ayiramburira amaboko. Haleluya. None tubwizanye kuri papa tubwizanye kuri wibutse ya minsi yawe ya kera aho narupe kubarirwa mu muryango w'abana b'Imana ukabura ahangaha. Haleluya. Amen. Ntabwo uri kubyibuka amasaha yagiye ariko buri ejo uzabyo hatari kuzi ko nanjye mu muryango igiseburo cyacu cyitwaga kwa Ngoferora. Haleluya. Zikugiseko ikiwacu cyitwaga kwa Setabi. Ayo mazina y'iwacu tuziko nyibuka ntiriko Imana igira neza. Haleluya. Yesu nashimwe. Amen. Kandi Yesu nahimbaza. Rero uyu mugabo ngo baramufata barabati rero namwe ngaho mugende mujya gutata igihugu ngo Kalebu nawe bari kumwe ari 12 uko bagiye gutata. Iyi ni inkuru tuzi twese bamwe tukuze mu gakiza. Haleluya. Niyo mpamvu ndi kuyihutamo ntabwo navuga naho bacumbitse ariko ngo baragenda ngo batata igihugu ngariko baje gutata igihugu ngo babonamo ibintu byinshi bitandukanye ariko ikintu kimwe babonyemo namwe murakizi. Amen. Ngo baragiye bakuboneramo abanatsi barebare bakuboneramo abahivi barebare bakuboneramo ibisambo bikaze bakuboneramo ibitane garasi. Haleluya. Ngo baragenda icyo gihugu ngo baragitata ngariko barimo baragitata ngo bagenda basanga umutekano w'icyo gihugu wubakitse ku buryo buteye ubwoba.
Haleluya. Ngo basanga icyo gihugu ngo kirimo bariyeri umunani. Reka mvuge umunani kuko nanyize nizo umwuka yambwiye. Ariko tata. Haleluya. Bita ko umwuka wera niwe maneko w'itorero. Haleluya. Umwuka wera niwe maneko w'itorero. Ni ukunekera. Akakumenyera ikizakuresa hejuru. Akakumenyera amakuru y'urubyaro. Akakumenyera buri kimwe. Haleluya. Umwuka wera niwe maneko w'itorero. Amen. Haleluya. Imana ishimwe. Rero ngo umwuka wera. Haleluya. Abagabo rero umwuka wera rata. Mushumba. Bura 12 ntacyo kavuze mu mwuka. Wenda ingene nze 3 12 nako ntacyo kavuze. Bari abagabo 12. Karakivuze mu buryo bw'umwuka. Haleluya. Haleluya. Ivyo ndi kwabwira ngo haleluya. Barabago nundi basobanuraga mu buryo bw'Imana. Haleluya. Twibuka ko mu bwami bw'Imana mu ijuru. Amen. Nta cyigisho giye kuvugaho ariko mu ijuru burya hariyo abakuru 24 utuvuze ko ari cya kabiri cyabo. Twagenda agacumi na gatwanya tukagera ibintu byinshi mu bwami bw'Imana. Harimo amabuye y'amoko atandukanye ariko bukari mu byahishuwe 14 ariko agenda agaragara ko ari amabuye nayo 12. Haleluya. Rero umwuka wera. Haleluya. Nawe mu byahishuwe agaragazwa nk'imyuka 7 yifatanirije hamwe. Amen. Yesu nashimwe. Rero bagiye mu mwuka wera ngariko bagiye kutata nibatata kimwe nibazana kukurikira. Haleluya. Amina. Baraza ati Mose we tuze koko wabikorera iki? Nubundi cyiza ukiramika inkoni hasi twakubiswe nyinshi. Haleluya. Mose buriya mureka babwiza ukuri atiza. Haleluya. Haleluya. Amen. Yesu abaririmbyi barasinzira. Haleluya. Mose atiza ati ngene narinje kubohoza buno bwoko barakubiswe baratotezwa. Mose akirambika inkoni hasi umwami akabati nimumamagarire Biramu na Nuze baje hano barambitse inkoni hasi hindutse inzoka iyiwe zimiza ati yawe yari mbere. Haleluya. Haleluya. Yari ndende kandi n'ubundi. Amen. N'ubundi umwami abitesha agaciro. Amen. Rero ngo n'ubundi bazanye inkuru baravuga bati none ewe Mose we waraduha